ngoroba ya ngubu hari amakamyo y'amafuso ngo rwo yatunda babuye batwara mu Rwanda yatwara kugira ngo Japan yije mu ntambara kabiri y'isi yose hakoreshejwe ishyo makitiriwe Pearl Harbor. Pearl Harbor abanyamerika ubwabo barayiteye ni icyambu kiri kuri Amerika bakigabaho igitero barava mu Buyapani bwa kirashe leta barahuye kwitabaho leta bara iba ibaho ahiri barahazi muri Congo kandi abasirikare yabo bariyo wari uva batere leta bara kinyuma cy'ambere na Amerika tuzashobora kwikura ni cyare leta bara ntibaho kukitabaho mu ivuriro Everlife nahivurije umwijima mivuriza n'iby'amabanga y'abashakanye bankoraho riraka n'abahanga pe nyuma yo kugira ikibazo cy'imisemburo mike bandangiye ivuriro Everlife ndarigana baramfasha icyo kibazo kirakemuka nyuma naje kujyana n'umubyeyi wanjye afite ikibazo cya hypertension ubu ngubu n'umuziba nashishikariza abantu bafite ibibazo by'imisemburo bigatuma batabyara bigatuma imihango yabo itaza neza nk'uko bikwiye kuba mwagana ivuriro Everlife bakabafasha murakoze cyane ivuriro Everlife rikorera Nyabugogo rimaze kuba ubukombe mu Rwanda no hanze yarwo mu kuvura indwara bakoresheje imiti y'ibimera kandi itunganyijwe neza mu buryo bw'ibinini poudre cyangwa liquide hari abadogiteri batandukanye bagufasha kandi cyiza nuko aho waba uherereye hose ku isi imiti yakugeraho cyane ko bakorana na DHL mu ndwara bavura twavugamo nk'iz'imyororokere zose kurangiza vuba no kubura ubushake indwara zifata abadamu zose igwingira ry'igitsina indwara nk'umwijima diyabete amara igifu asima abifuza kuva ku biyobyabwenge nabo barabafasha ku bindi bisobanuro wahamagara cyangwa ukandikira muganga Everlife icyizere cy'ubuzima turabasuhuje turabifuriza kugoma kugira ibihe byiza abakurikiye Primo Media Rwanda turi kumwe na Pastor Peter Musisi mu kiganiro cyacu politike n'ubuhanuzi Pastor uramahoro ya dabaho dashimana imana kandi muri umwanya wo kubasuhuza namwe no kubashima imana ku bwanyu no kubashimira umurimo mukora cyane cya Primo Media Rwanda barakora umurimo mwiza wivuga butumwa rigamije kugira ngo abantu benshi bamenye ukuri kandi mbona mubikora neza rero nkaba nishimye yuko ibyo mubikora kandi mukaba mu nanone mu matangazamakuru mukora munakora n'ubusesenguzi hakaba ibyo muvuga bijyanye of course na n'ubumenyi bwiza mufite kubiriho kandi bigafasha abantu benshi kujijuka so ndabibashimiye urakoze Pastor nkuko rero nari maze kubigarukaho mu kiganiro cyacu politike n'ubuhanuzi tugiye kurebera hamwe amakuru amaze iminsi avugwa muri aka karere k'ibiyaga bigari cyane cyane muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu Rwanda ndetse no mu Burundi reka duhere muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo aho ivuga ko inzira ya diplomasi itayishaka ahubwo ishyize imbere imbaraga za gisirikare mu gukemura ikibazo kiri hagati yayo ivuga ko ifitanye n'u Rwanda ndetse na M23 byari ngombwa ko hashyirwamo imbaraga za gisirikare no ni ukuvuga ngo tujya tuvuga neza kenshi buri gihe abantu ngo bakanguke intambara ziri ku isi abazirwana bazitirwa sobanyirazo ruvuga ngo bariya ni ibikoresho byo kumena amaraso kuvuga rero ngo ntabwo bashaka kumvikana kandi nabashebuje bariya bo hejuru mu rwiyereretso bababwira ngo bumvikane ntabwo biba byumvikana bamugane kuko kumvikana M23 uzarebe hari ubwo bavuga ngo M23 ni mwumvikane mu gitondo bakavuga ngo M23 gushyira intwaro hasi abo ni abantu bari hejuru wabwira umuntu ngo niyumvikane n'undi barwana kandi mu kanya ugasohora itangazo rivuga ngo ariko M23 turabasaba gushyira intwaro hasi ubwo se ubwo buvuze iki hagati aho ubashaka kumenyekanisha iki noneho bikarangira ubundi bakubwiye ngo ariko M23 ndetse ukwiriye gusubira inyuma ukava mu bice wafashe niko ushize what type of what are you putting forward icyo ushyira imbere kugira ngo abantu bumve ni igiki kandi bituruka muri wowe mukanya ngo nimwumvikane mukanya ngo nimusubire inyuma mukanya ngo nimushyire intwaro hasi amagambo avuga aturuka ahantu hamwe ibyo ni confusion ni kigaragaza who they are kandi mukanya mara kuvuga ibyo ngo ariko kandi ni mvugo ngo hate speech ngo mubihagarike
kandi ngo n'imitwe yitwara intwaro itwaje intwaro itemewe n'amategeko aho ngaho ngo ndeshe intwaro hasi gushyikira FDLR nabyo ni babiriki uvuga utyo bene nk'ayo magambo nka ya bene eri ntabwo ari nta nk'iyo eri yavuze gukubana bikamuzanira kurimbuka ni ibintu bibi cyane so rero biriya abantu bamenye uko ari umukino aho gucyo bashaka ni iki giki cyo bari bakora cyo kurwana cyo kuranya bikaba ari byo bibi gisubizo cy'ibibazo eh ntabwo ikintu cyo kumena amaraso bashobora kukireka mu maraso nimwe n'ose bitambo babikura bafite ibitambo batambira shebuja ikibazo se nabo bashebuja babo cyangwa ubwo ikibazo ni diplomasi wenda ya Republican Democracy ya Congo yabiri hasi no icyo bita diplomasi ako icyo cyo kirambabaza ubundi diplomasi ni uburyarya bwahanuwe isi imitegeko isi amagambo dusanga muri Daniel cyo cyaho cy'umunani ndavuga ngo inyamaswa izaba ifite imbaraga nyamara zaba atari izayo kandi izicisha benshi biraye kandi izabashishwa byose n'uburyarya si ibyo bita diplomasi n'uburyarya ni hypocrisy diplomasi siba hehe uwo muntu n'umwicanyi arategura ubwicanyi kandi arakubwira ngo jya muri diplomasi ujye gukora lobbying ujye kuvuga ibi n'ibi no that one is it has nothing to do with the reality cyangwa gushaka solution diplomasi ni ikintu kibi cyane kibaho ubwo diplomasi ituma mwirara mukarimbuka ibi ngibi byatangajwe na Patrick Muyaya aganira na Radio Kapi urabizi ko Radio Kapi iterwa inkunga n'umuryango w'abibumbye yego niho yatangarije ibi ngibi avuga ko diplomasi bayishyize ku ruhande ngo waganira gute n'u Rwanda kandi rufite abasirikare ku gihugu cyawe none se icyo nicyo kibazo genya nibaza niba batumvikana n'u Rwanda na M23 ko bayitira u Rwanda kuki bashaka kwica M23 bashaka kwica batwirwaneho babe n'igihugu bari hariye kuki bashaka kubica shyira ikintu cyo bitwaza ntabwo ikibazo kuko bariya ntabwo bari ku Rwanda ibiriya mpamvu ndetse bafite n'abasirikare bakomeye ba masunzu bande n'abariya bitwa ngo na ba ruberangabo babibereyo za Kinshasa n'ibindi wabo kuki batavuga bati bariya abantu usibye gusa ko bashaka kubaharabika kuki batavuga ati bariya abantu nimwumve ikibazo cyabo mubarengere be gushira icyo cyo bakaba bibaza iki giki baracyitwaza gusa cy'u Rwanda kugira ngo bumvikanishe yuko ngo abasirikare b'u Rwanda ngo bari ku butaka bwabo fine none se abatwirwaneho nabo n'abanyarwanda sibyo ko babita abatutsi bera kuba ubututsi nyabwo nicyo kibazo gihari ariko none se nabo ni forces z'abanyarwanda ziri ku butaka bwazo none se nibemera ko ari abakongomani constitution barabemera none se icyo batareba yuko bafite ibibazo bakwiriye gusoruvinga batagombye kubateza genocide ngo babice kuko n'ubu ngubu baba bakaba barabamaze ikibazo ni uko babangamiwe n'ibibera hano muri Kivu y'Amajyaruguru ibyo rero tujye tuba abantu natwe dukanguke kamwe tujye twumva ibintu erega burya hari ikintu cyaramaze kubona umunyafurika ubundi yari kamere yari akiri inyuma mu bitekerezo ariko yari ataraba inyamaswa ariko yari umuntu ariko uciriritse abazungu baje wari wambaye urubindo baramwambika mu muntu naho bamwigisha ibye n'umuco w'iwabo bamwaka umuco we bamwaka n'ururimi rwe asigaye ari igihunyenge kiri aho ngaho niyo mpamvu Francis Fanon mu gatabo ke yitwa The Rich of the Earth yaravuze ngo they took away our language and they gave us theirs they took away our culture but they didn't give us theirs bwo bafashe ururimi rwacu bararujyana baduha urwabo niyo mpamvu nk'uzajya ahantu henshi umuntu ajya kuvuga ururimi rwe ntaruzi usange aravangavanga ibintu byose arabisobanura mu ndimi mu rurimi rw'amahanga ururimi rwabo ntabwo rufitemo ubumenyi kuba yaruteza imbere ngo babyumve birashoboka yuko umuntu yagera ya borrowing ijambo akarikura mu cyongereza cyangwa mu gifaransa akarivuga ariko yamara kuryumvikanisha ryamara kuza neza akarisobanura mu rurimi rwabo kugira ngo n'abene babo babyumve ahubwo asanga ibyo ngibyo ntabwo babyumva noneho ngo ikintu bakoze gikomeye cyane ngo umuco wacu barawujyanye ariko barangije icyo kintu bakoze uwabo ntibawuduhaye urabyumva aho bitandukaniye baduhaye ururimi rwabo urwacu bararujyanye ariko bigeze ku muco kuko umuco ni ikintu gikomeye cyane umuco ni ubumuntu ni impagarike y'umuntu ni values indangagaciro z'umuntu barazitwara ariko ntibaduhe izabo badusigira iki
oya rusigara turaho turimbura muco nico bivuze eh bari abamuyaya nimbura muco uko urumva umuntu kwica abantu yuvuze ngo diplomasi ntuyumva diplomasi abazungu niyo bashyira imbere abo ngabo bavuga ntabushova uya going to pass you wo ngo bibwire abantu babyumve kuko bakubwira abantu impamvu ijo njibiri bikora abantu bakabyumva kandi afite uburenganzira nka bira byabere muri Amerika byo kwigaragambya nubwo arabya arandi mayeri ariko abantu bafite buri bantu bafite umuco wabo bafite uko bameze naho bageze noneho ukazana abantu ukajya kuri radio first of all avugiraho si ya leta ni nyamahanga kandi ni yaricanye nibo bazanye bira nibo banabihagarariye noneho ugiye kuyihagararaho niyo uvugiraho ukavuga ibintu bikomeye noneho uravuga wowe uri ministri w'ubanye n'amahanga sibyo sibyakora yego nitangazamakuru nitangazamakuru ibyo uvuga ni ibya leta nibijyanye na gahunda ya leta muri rusange ese iyo uvuze ingaruka zabyo urazizi none se ngamutse ugiye kurwana ya ntambara ntuyitsinde for example ugize ibyago ntuyitsinde kuko nicyo buri yabamaze kubabwira yuko bafite ibyangombwa bazanye bitwaro n'ibiki byose so in the case you lose the war or you're not able to win uramusutizwe kuri urwo rugamba cyangwa se uramusudatsinze wazavuga ute hanyuma turanongiye kuvuga tugira imishyirano yes birashoboka ariko se imishyirano uyibaye hamaze kwangirika ibingana iki uko biranwa rwo gusoba bahereza ntabwo ari ubuntu mikopo barabakopa ibintu bikomeye kandi bizatuma igihugu kigwa mu mumanga y'imyenda kikazagirwa kikazemera ubucakara bw'igihe cyose niyo programu irimo bakora ariko baritwaza iki u Rwanda n'iki byose ariko I don't know ni ibintu bikomeye cyane kuko u Rwanda urwita yewe ushobora kuba ushaka kumbangamira akwiga nkareba nkavuga ni ngiye guca muri iyi nzira wa muntu mutsinda kuko umutsinda ntabwo ariko ari ukugomba kurasana gusa none se ufashe bari abanyabanye Kongo bari bari heruka gutira muve twumvikane u Rwanda rwakwangaritse mwikumvikana n'ose rwa baruheriye he none umbaze kumvikana ibyo bagusaba icyo bagusaba se gikomeye ni iki utakora naba ari ukwirukwa na FDL ibyo wabishobora naba ari ukuvuga ngo okay tuza n'umutekano tujye gukora dutya na dutya ibyo byashoboka kuki bumva yuko ibyo ngibyo ahubwo ngo bavuze mu rubaya nabonye nuko bavuga mu Faransa byinshi mu semyo ngo rubaya ngo buhari amakamyo y'amafuso ngo rwo atunda babuye batwara mu Rwanda atwara eh none se ejo ndi baratangaje ngo Perezida Kagame niba ashaka gucuruza amabuye cyangwa gukora ubucuruzi bw'amabuye nabukore ariko mu buryo bwiza ari ndo bivuga ari uyu nguyu nyine muyaye eh ngo nabukore ariko mu buryo bwiza yohe kubukora yicanwa abanyekongo eh noneho rero nese arabukorera siki ni ukuvuga ngo yigeze basaba ngo arashaka kuba umucuruzi w'amabuye icyo cyo sinyumva neza ibyo ni ibintu abantu babazana icyo ntabwo twashobora kuvuga ngo uwo bavuga ngo arashaka yuko acuruza amabuye ntabwo yigeze akora application ashaka gucuruza amabuye sinzi n'aba bayifite wenda ubu bazabitubwira ariko nicyo yigeze ashaka kuvuga kugira ngo igihugu cyawe kirinde kuvogerwa mbere na mbere ni ukuzana national unity ubumwe bw'abaturage ugashaka uburyo icyo kintu wagibungabunga nta se ndi muntu wako ubungubu mu rugo rwawe uramutse urwana n'umugore ukaza ukamusindirwa kubita abantu wa mugore aratoroka ajya hanze ajya mu baturage avuge nibera mu rugo niba na ngombwa mbere n'amabanga yanyu abantu nibatoroka abankuko bakagenda mu baturage kuko baraje ubusa bazavuga ibibera mu rugo iwanyu noneho nawe undi utakaba yijiri iwawe bizamworohera yewe ndi umuntu wemera kamaze mbwira abantu bazakurikira kino kiganiro kera mbere yuko namenya neza n'inzira ya Yesu Kristo maze guheba isi Imana ishimwe ko ibyo byambayeho mu mwaka w'1986 nibwo nakangutse menya isi yuko yarangiye noneho ubwo yari faze ya mbere y'ubumenyi bigeze muri 2009 nibwo natangiye kumenya noneho izi forces imyuka ikorera mu bantu banyuranye noneho itegeka isi ari dushora muri ibi byago icyo namenye muri 1986 ni ikihe ni iki bita za revolutions zikorwa zakorwaga icyo gihe ku isi menya yuko revolution iyo irangiye abantu basubira inyuma bakajya muri za system barimo mbere ugasanga ntaho bitandukaniye icyariho n'ikiriho
mucyongereza babita ngo ndakenge uvugadize ibyo bita revolution it becomes merely change of guards bihinduka just ibintu byo ku politique ya have magi cyero bikaba ari ikibazo kimaze kwiga cyane cyane ko iyo ushatse gukora ibyiza niho ntabwo ari nzimpave mpage impamvu ibitera nigwa uzufite ibitekerezo byiza bishaka kugira ngo uzane impinduka nyazo ariko babandi banyira ubwite ngusanga birangiye ntacyo hinduye kuko bashaka ko ibintu bikomeza kuba ari bibi icyo nani nyivuze rero nyivugiye iki kugira ngo ibyo byumve hanyuma ari byo biri yababonye barimo bakora bagitangaza kiri muri rero yego tukiri muri Kongo kandi Republika ya Demokarasi ya Kongo yatumije intwaro si no kuzitumiza ahubwo yaguze izindi ndege zo mu bwoko bwa CH4 yazitumije mu Bushinwa kandi bivuga ko hari n'izindi drone iri gutumiza muri Afurika y'Epfo ibi noneho ntago byabije bishimangira ko igiye guhangana byeruye n'umutwe wa M23 no guhangana byeruye long term program nakubwiye yo kumena maraso mu kariya gace nicyo bivuze no kuvuga ngo inzira diplomasi nayo bafashe umwanya wo kubyiga ese how can we prolong this war we may not win the war ariko kugira ngo intambara tuyikomeze yarigeze kubwira abantu icyo M23 yagombaga gukora ntiyagikoze why yagombaga gufata ngoma ariko ntiyayifashe kuba itarayifashe rero kwari ukwirindiriza ibingibi byose ariko nkongera nkavuga ngo hari ikintu kimwe nabonye kiza nanone kubera gutinda hariya nuko M23 yungutse approval y'abaturage bavuga ikinyarwanda kuko babonye ububi bwa biriya bintu n'ibyo bakorewe so ubwo rero ubwabo abaturage kumva ikintu batakireba no batakirebera muri konteksti ndorerwamo y'amoko ahubwo bakireba nk'ikibazo social problem ikibazo kibareba nk'abantu muri rusange ntabwo hize kibaho mu mateka ya Kongo muri bariya abantu bavuga ikinyarwanda cyane cyane usibye ko ngiye nibwira ko bitakwiriye kuba mu bavuga ikinyarwanda ahubwo byakaba bireba abantu bose batuye hariya muri Kongo cyane cyane iburasirazuba urugero baba batembo ntibamerewe neza baba bandandi ntibameze neza baba abahema ntabwo bameze neza yewe n'abarundu babica ntibameze neza wamanuka epfo abashi nabo ntabwo bafite amahoro ku buryo busesuye naho ajya hakurya rero mbanyamurenge n'abafurero n'abanyintu n'abandi babitwa ni ababembe n'ababitwa bavira abo bose bari mu bibazo bikomeye cyane by'ubwicanyi ntangire abo rero bose icyabaha amahoro si ukuryana nk'inyamaswa ziri muri pariki ahubwo nuko bahura bakicara bagatuza kandi bakagira amahoro iterambere rikabaho bagacuruza ni igihugu gikize kiriya gihugu ni paradizo ariko ntibabizi baragisenya bareba umuntu agashyiraho umutwe wita ngo bironze ngo ibyo bironze bishambuke urumva icyo bivuze muri rurimi z'abo ngabo ngo byose nibisenyuke byose bisenyuke akaba mugani w'abagore babiri bajya ku mwami Salomo. How can you have such a force? Ni iyo filozofi mu rurimi rwanyu mwese mukumva ngo bironze bishambuke ngo nibishaka byose byite bishanyuke birangire ndetse nibisambuka bigashwanyagurika batari going to gain ikigaragaza abantu ko bari inyuma ibyo rero ni ukuvuga ngo icyabafasha ni uko kiriya gihugu cyagira amahoro ariko bitanyuze mu ntambara ahubwo icyo bari yabashakaga bagira ubutagira n'iyo mitwe yose bagira gutwagira n'ayo mazina yose ni ikibashakaga kirimo gishaka gukora ikibazo kiteye ubwoba ubundi M23 target yayo ni kuguma irwana ifata turiya duce cyangwa ni ukubohoza ahubwo abaturage yizeza umutekano ahantu wenda yamaze gufata njyewe M23 ntabwo navuga ibyayo kuko M23 uko yatangiye n'ibyayibayeho ibi ni ibintu byatangiye kera nyine ubabona ibintu byabaye muri gihe cya za CNDP n'iriya masezerano ngo ya Mars tariki 26 z'ukwa gatatu na yasimu cya gihe cya Bankunda na Kabila witwaga Olusegun Obasanjo wahoze ari perezida wa
Nigeria ni wari umuhuza ibyo bintu barabyanika bikomeza kubaho imyaka irashindira ataha ubu rero cyo byo ibikubiye muri ayo masezerano ntabwo mbizi ariko birahari nabyo barwandira ndibira yuko ibyo nyibyo nibyo barwandira kugeraho ubwo rero kandi masezerano barayagiranye ubwo rero ibyo nyibyo ahubwo bagomba kubireba rero cyo ubaza ibyo nyibyo ngo barafata simbizi gusa hari abantu bya bavuga ngo barashaka gufata kivu n'ese bafata kivu uyobowe n'umuntu uva muri Equateur uriya nanga ntabwo ari uwo muri kivu ntabwo si byo gufata kivu nibwo utari byo ntabwo umuvugizi wabo uriya wiringoma umunyakasaye none se ubwo uvuze ngo urarwanira kivu yonyine bariya babayobora baba batakaje iki usibye bariya uriya Makenga Jenerali Makenga Sultani Makenga na ariyo ni umushi oya no banyarwanda fone nyine bo muri iki ahubwo uwo mushi nuri ya witwa Bisimwa Bertrand Bisimwa wowe urumva kivu we bibaye bityo yakomeza kumwe n'igihugu ariko gye ndo mu kibazo n'ubu kibazo ari ugukora Kongo muri buriya buryo Kongo ifite ibibazo byose Kongo ni igihugu kimwe kugica mwishe cyo gisubizo ahubwo nuko cyose cyagera amahoro noneho wenda bagahindura imikorere bagashyiraho federation bira bico kwigenga ahubwo bigasigara ari igice cya Kongo ariko biri mu butubuyobozi bwa buri federal uburyo abantu bikora bakora ibibazo byabo njye numva abantu bavuga yuko bari abantu bavuga ikiringara ngo basuzugura abantu bavuga igiswahili ngo bakabatuka n'ubwo bemera nk'abanyeko bafata nk'abantu badafite agaciro urumva bafitemo ibintu byo kwikuza bari bavuga ikiringara ariko bakoze federation bino bice byagerageza kwidevelopa no kwikurira no kwiteza imbere cyane kandi bagasigara kandi bakundana kandi bose bumva yuko bakeneranye bari abantu bavuga ikiringara nta kintu bafite gaburiye nta mashyamba iwabo gusa ni mu biteye ubwoba bafite cyakora ibintu nk'imbaho n'ibiki byose n'ubutaka bwiza fuko si bwakwera birumvikana ariko hano hari ahantu hari za minerals muri Katanga ho hari minerals bavuga iki Katanga bavuga ikiruba uko ni kirana n'igikongo n'icyo kidasha kirimo iriya hano muri za ntuza bavuga igiswahili ariko rero abantu bose ni magiriane ubuse kuki dukora Sadeki kuki bayubaka kuki bakora East African Community so kugira ngo tugire ubwinshi tugire marche Kongo rero ni igihugu kindi cyane ntabwo kiza ntabwo ro gucekamwe bica ahubwo nuko bagusigara bagikorana nyabonye ibyo kurya bagaburira Kinshasa biva ubundi byinshi biva Katanga bikagenda muri gari ya moshi bikamara ukwezi mu nzira kuko gari ya moshi yarapfuye stock cya zarapfuye ubundi bindi bava nk'inyama ibyo byose byavaga hano burasirazuba bishyimbo byavaga hano bikagenda mu ndege bakabitwara Kinshasa wese magirirane n'ese Kinshasa haviki wembe Kinshasa udahari ni umujyi bagiye kwigirayo bafite ibyo wenda nk'ubuvuzi se na guverinoma gutegeka ari iturutse ariko nabo ntacyo ifite ariko se niba barabyumva Kinshasa uvuze gukunga isigare Kinshasa ibikwayo bariya bagira ibyago bagira ibibazo byinshi namwe kandi kuba mutangiye leta nshya nabo ntibabura ibyo bapfa usanga hantu rero kuba bashyize mu mwiryane b'abahutu n'abatutsi n'abanyanga n'abahundi banga baryana n'ubundi n'abahangaha nabo Sudani y'epfo hagati ya Riek Machar exactly Riek Machar atagiye kurwa n'ubutaka John Garang kandi bose ari abanyafrika b'abanyasudani y'epfo bapfa muko umwe n'umudinka undi n'umukomeye so nacyo Sudani buriya bayishoboje Sudani abarabu bagize ibibazo byo kutumva neza ntabwo Sudani bajya kubacika Sudani ni igihugu cyari igihugu kinini burindi bwacyo bwaragifashaga buri ubwo bicwa n'inzara kandi ukamaze nkakubwira ntabwo Sudani y'epfo ihari bajya kwicwa n'inzara ahubwo bajya kuyishinga kuko niyo yera niyo ivamo ibyo kurya aho kugira ngo bateze imbere ibyo ngibyo ahubwo batangiye kwica abayiturukamo bakabaheza mu bintu byose baraheza bakicara bakuranyije ibiro bakarya imiceri ngo n'abarabu ariko si barenganya ubwo ibyo ari byo babikoreshwaga n'iki n'umuntu bari inyuma umwanzi wabo reka rero tuve muri Congo Kinshasa tujye i Burundi hamaze iminsi mike hagabwa ibitero bya grenade inshuro ebyiri ibya mbere byatewe ku kabari
bihitana abantu ibya kabiri biterwa ku isoko ahahoze isoko nkuru ya Bujumbura ariko ho ku bw'amahirwe nta bantu baguyemo ariko leta y'u Burundi isohora itangazo ivuga ko ari bitero byagabwe ababiteye izo grenade baziteye batumwe na leta y'u Rwanda ibyo leta y'u Rwanda ihakana ibi ikuguhora mu matwi ikuguhora mu kanwa ku Rwanda mu bintu by'abaturanyi byo bishatse kuvuga iki reka mvuge akantu nibagiye nyarahoze mu byo nahoze mvuga yewe mbere yuko menya ko nokuri mbwira abantu mpamvuga nokuri nuko nemereye ko ari ukuri kandi utabyemera rwose ibyo ni byiza yuko atabyemera ndabiriya nti bayemera kandi ko kuri kwavuye mu ijuru ubundi gihe nzi yuko isi yoborwa n'imbaraga z'umwijima icya kabiri nakundaga Afrika nk'umuntu wituye nkakura n'ubumwe bw'ibihugu niyo mpamvu urumva nkubwira ati Sudani ntabwo ari kwiye gucika mu bice Somalia ntiyari kwiye gucika mu bice kuko icyo abakoloni badusigiye none turimo turagisenya abakoloni basize nibura bafashe bya bihugu nubwo nabyo bidahagije babihubwiye nyine turimo turaryana abantu bashaka kwica mu bice twaduce dusubire muri twatu dushingiye kuri tribe kuri tribes kandi ibyo ntabwo byadufasha iyo ntu ya gahunda ishingiye ku abanyamerika urabona ko amerika ni igihugu kinini niyo mpamvu gifite buriya amerika na canada na alaska hafi n'igihugu kimwe noneho na mexico bayishyizeho kugira ngo bagire ubucuruzi bumwe hanyuma uburayi urabona ko nabo bwishyize hamwe noneho buriya bumeze nk'igihugu kimwe nuko batabyumva kuko bufite parliament imwe kandi abantu bava mu gihugu bakajya mu kindi batabajije nta kintu mvugire burayi nk'uw'igihugu wisanga noneho uburusiya ni igihugu kinini cyane cya mbere kinini mu isi ubushinwa ni igihugu kinini cyane mu pipe gifite abantu benshi nibo ba mbere ku isi ubuhinde ni uko ibyo bihugu gukomera bityo ni ubunini bwabyo n'abantu babituye so rero twebwe tugatangira guca mu bucogo aho turi tugatangira kurya no kumva umuntu nka witwa Marema Julius Marema baramuvugiriza impundu ngo ko yavuze gukwirukana abazungu abazungu ni abanyafurika y'epfo and they are part of us ni pride kuba tubafite ari abenegihugu baragize kandi mufite none na power muri cyo bacuruze bakore n'ibyo bakora mu bareke kwakora genocide ngo birukane kuko mugabe yirukanye ngo bazungu cyane byarangira se bimeze bite ahubwo mwije uburyo mwakwiteza imbere muri cyo kurya ruswa muri cyo kwikuku abazuru kwica abantu ngo n'abanyamahanga babatwikira abakorera iwabo mwarangiza mukavuga ngo nicyo muzageraho mwene wanyu bafashije mu ntambara murabica mwarangiza mukicara abazungu murashaka se kugera ku kiki Afrika ni zawe problem. So cyo ndashaka kukubwira kuri ikibazo cyawe rero. Abarundi. Hari ikinyoma cyatangiye hashize imyaka myinshi. Cyatangiriye muri Amerika niho wana cyatangiye n'ahandi ariko muri Amerika niho bagikoresheje kugira ngo Japan yinjire mu ntambara kabiri y'isi yose. Hakoreshejwe ikinyoma cyitiriwe Pearl Harbor. Pearl Harbor abanyamerika ubwabo barayiteye. Ni icyambu kiri kuri Amerika. Bakigabaho igitero baravuga ngo Ubuyapani bwakirashe barangije babona urwitwazo rwo kwinjira mu ntambara ya kabiri y'isi yose ayo bahereyeho bajugunya ibibombe bya karabutaka bya nukiriyeri ku Buyapani bisenya imijyi ikomeye cyane ya Hiroshima na Nagasaki ibyo ni ubugome ni ikinyoma kizwi muri politiki mpuzamahanga y'iki gihe uvuga ibya diplomasi ibyo nibyo bakora behind the line curtains bakora ibintu abantu batazi ibyo rero ikinyoma kirimo gikurizwa nabo kirakoreshwa umwera uturuka ibukuru ugakwira hose so rero ntabwo navuga kuko yewe ntabwo umvugire leta y'u Rwanda n'urumuvugizi wese n'umuvugizi wayo ariko ndavuga ngo nuko arako uvuga nk'umupatrioti nk'umuntu ushyira mu gaciro kuko gufata abantu bari abantu leta yahuriye nabo ese na abantu bahunze babarundi bahungiye mu Rwanda leta abatrendingi barabira biru binjira mu gihugu batababonye bagezeyo baragenda bakora biriya ukiraho umutwe wa Red Tabara nawo washyizwe mu majwi ko ariwo ushobora kuba warateye ari amagrenade ku nshuro ya mbere warabihakanye kandi mu bindi bitero byagiye bibanza aho wari ugaragara uvuga ati mwibeshya nitwe twakoze iki gitero mwibeshya ibisitwe twabikoze icya mbere ritabara ntibaho ritabara ni politikisti
cy'abatwara rezi tabara no kubuye amateka yayo yatangiye koko ihari hanyuma imburira kure ziyinjiramo zijemo zica nabito bagisiga bane ngo bayoboraga noneho barayiga barabyigarurira babyigarurira ritabari bahari ari igikoresho cyiterabwoba gusa cyabo cyo bashaka kugera uyu ushaka political gains ku bantu uri mikino nje ntabwo zi movement yigeze ibaho abantu ngo bayikorere kudeta iriya niyo ya mbere nushe ritaba bayikoreye kudeta bahiri ku tigetse bwa robo barayigarurira bayinjemo batabize bayinjemo batabize urabona leta bara yarabanjije nka gatsinda gashingiye ku bwoko abatutsi bamaze kuruzinga pawa mu Burundi nabo ntemera impamvu bakoze ibyo baragenda bajya muri Kongo barigomeka hanyuma abandi nabo bavuga yuko batari abahutu baterwa tavuga rumwe na leta ya nkunu yandayishimiye none apa yandayishimiye yankuru nziza apa na yankuru nziza ira leta ya SNDD yeta SNDD SNDD kuko ari system imwe abandi rero nk'abari abo kwa rwasa nabandi bavuga fraudebu batemeranye nabo baraje no abandi babakira nk'abene data ariko muri abo baje mu byukuri nimbonera kurizijimo hazamo nimbonera kurizijimo iyo ni tactique of course niko ndabona niko barwanye n'abara nta kibazo nta kibazo kiri muri byo ariko kuyihinura n'ubagagindura igikoresho cyo kwica abandi bantu cy'ikinyoma nta kibazo kiri leta barahubwo itabaho leta bara iba ibaho ahiri barahazi muri Kongo kandi abasirikare yabo bariyo wari uva batere tabara ntabwo bayitera kuri tabara ntabwo hari barayizi ahubwo ngo barayishakira muri hari kwizina ariko mu bikorwa ntabwo ibaho ni kwizina nyine ariko ni ntuza yabo ni force yayo iba hariya kuko icyambere isintu gishekeje leta bara nabo ari abatutsi nkwibarize kuki bagiye kunya inka z'abanyamurenge bakazirya cyo ntabwo gishobora kuba cyabaho ariko mu bantu bose habamo abantu bose ashobora sinzi icyo kintu impamvu ako nkavuze nari nkivuga ariko gufata inka z'abanyamurenge kandi ari bene wabo babona abatutsi bene wabo bafite bahuje ibibazo bakazi barya ahugira ngo babane nabo bacumbikire babagaburire kuri cyo cyakabaye kibaho icya kabiri kwifatanya ahubwo bakifatanya n'abafurero n'andi moko yahariya y'abaturage irimo abamayimayi gusa nibo bakorana nabo abo ngabo bajya gusahura inka zaba z'abanyamurenge bose nta munyamurenge ushobora kubivuga neza rero itabara ariko mbere bakihagera bwa mbere bakibayobora n'abariya ba mbere babanje nta kibazo bari bafitanye n'abariya banyamurenge kuko barwanaga iby'u Burundi bari muri Kongo Kongo n'ahantu hose umuntu ajya akisanga ariko ntabwo bicaga abaturage baho none se rero tabara ishobora tukifatanya n'abayimayimayi yo kwica abaturage bagiye Kongo icyo ni icya mbere icya kabiri ubu ngubu rero tabara bavuga ko bayishakira muri uriya witwa minisitiri wa munyamabanga wa mukuru wa SNDP yitwa nde ni nyabenda n'indi turatumureba umunyamabanga mukuru wari yashaka ariho rya uwo nguwo yavuze ngo umwansi bagomba kumurongera itabara barayishakira muri MV2 ubu ni mwiri muri mpamvu bagomba kujya kuyishaka hiri icyo nacyo ni ikindi kinyuma kijyanye na bibiri niho nanjye mpera mvuga ngo na kiriya cyo gufata bariya bakubitira u Rwanda ni porogaramu y'ikinyuma kugira ngo bajyasitifayinge kuko biriya bintu biba hano muri Kongo abasirikare bo nabo bakahagwa cyangwa bagahura na rose zindi zinyuranye kiba ikibazo ku baturage b'Abarundi kugira ngo abaturage b'Abarundi bemere yuko kujya muri iyo ntambara ari ngombwa nuko ibintu nk'ibyo ngiyo bivugwa abantu bagahimba ibinyoma nk'ibyo ikinyoma cya mbere na mbere tuzashobora kwikura ni icyari dutabara ntibaho kuki itabaho ni uko iyo bagiye aho mu majyepfo niyo baba ntabwo bigeze bayitera majyepfo ya Kivu y'amajyepfo ntabwo ahiri barahazi ntabwo ugeze bayitera nta n'ubwo tujya twumva ngo abasirikare b'u Burundi bari muri usibye no kuyitera nta n'ubwo ugeze bajya n'igitekerezo cyo kuyivuga mu mazina bari hariya bashwe ahubwo barayivuga kuri muri MV2 bakagera n'aho bavuga abasirikare babo bafatiwe ku rugamba kuko ari abatutsi bakavuga ngo ntabwo ntibabazi ngo ni abari abacu so rero ibya afurika niyo mpamvu ngo abanyafurika dufite ibibazo twamaze kurangirizwa wayi bafata abantu badakwiriye kuba aribo bategeka igihugu ese wowe ukuntu bishe Magufuri ari intangarugero muri afurika
hari umushinwa wabwiye abanyarwanda bahuriye muri Mozambique aramubwiye aturukayo n'aramubwiye ati ntabwo yabwiye umunyarwanda yabwiye umutanzania twe tuva Tanzania eh atwe muri abantu ba Tanzania atwe muri abanzi bacu ati yaba Afrika yabonaga abayobozi nk'abatanu bameze nka Magufuli atwe twahomba ntabwo dushobora kwifuza ibintu nk'ibyo abashinwa nibo bishe Magufuli mu gihe kimwe na nkuru nziza arapfa wabwirwa n'iki yuko ibi babiteguraga barewe na nkuru nziza atashobora atafitinga muri uwo bwami kandi bakabitegura bazi ngo na Magufuli ntiyashobora kubyemera mu gihe bombe bari bagihari cyane cyane Magufuli we yankuruza simbizi cyane rero nkuruza we ari umukristo wenda atakwivanga mu bintu bikomeye nk'ibyo ari umukristo cyane cyane yuko ishusho ye mu baturage niko yari hagaze ariko wenda bashaka gundi bashobora kubisohoza ikindi nuko yari yaranze ibintu bijyanye na bintu by'ingingo icyo nacyo cyari icyaha gikomeye ntabwo amenya iby'abano bantu uko bimeze niyo mpamvu bica abayobozi bacu bagifitemo akantu k'ubumuntu cyangwa se bakababangamira muri politiki bakabashyira mu ntambara idashira n'ibibazo bidashira kugira ngo ya programme y'amajyambere bafite mu bihugu byabo iburiremo cyangwa se kugira ikigeraho so rero nibyo ngibyo ureba niyo mpamvu nkubwira n'icyo gicyo ntabwo ari gitangaza cyane kugira bamwe mu basesenguzi baragira bati uburundi buri tera bugataka ibyo byaba ari byo ko ari bwo bushobora kwigaba aho abo bantu baranarize ibyo analysis ya birasa nk'iyo mvuga mu rwego rwo gusibanganya umwuka uri mu Burundi bitewe n'ubukungu bwabo utifashe neza ndetse n'ingirwa ruhame za perezida wabo zitarimo kunyura amatwi y'abarundi wenda ubukungu hose bwifashe nabi nk'uko wenda bitaganda mu ngero bitari mu rwego rumwe ahantu hose ubukungu bumeze nabi ariko harahumeze nabi kurusha so rero nta n'ubwo twakwishimira yuko ubukungu bwabo bumeze nabi kuko ubukungu bwabo Burundi bumeze neza nawe tukaba tumeze neza nicyo Afurika tubura ni uko ubukungu bwacu bwaba busa kandi bumeze neza noneho hariya ikibazo kwitera kuvuga ngo muri itera bugataka ngo ibyo nabyemerewe ko babikora nkubwiye yuko icyo bashaka ari ukugira ngo iyi ntambara ikomere kandi abantu bose bayirwane bavuga yuko bafite umwanzi nyawe pana ibintu byo by'ibihimbano kuko nawe ufashe grenade ukayitera mu bantu mu mujyi igihugu cya umujyi wose wa Bujumbura wuzanyemo guhungabana umuntu wese agenda ubu ngubu buragoroba akavuga ati sinzi uko biri mu ngendekere ninde ukoze ibi ni abanyarwanda abanyarwanda bo gahumigwa dore baturashe mu bombe noneho cya gihe ubwira ngo abantu tufite umwanzi kugira ngo wa muntu yumve yuko yagize amahoro n'abanyarwanda batuka ngo bo gahumigwa bo kagira bate tuzobamesa naho bituruka noneho iyo filozofi ijya mu Banyarwanda bose ejo bakaza hano bakarwana niyo mpamvu bavuga ngo twagiye kurwana turarwana hehe tubanze turwane muri Congo ko niho u Rwanda rwateye tubanze tugire ziriya mbaraga noneho dushobore gutera u Rwanda bakabyumvisha bakabyumvisha Abarundi batyo ariko iki ni ikintu kibi cyane twe dutabariza Imana yo mu ijuru ngo kirebe kuko harimo ubukagamba ariko kwica abantu n'inzira karengane benshi cyane baba Abarundi baba Abanyarwanda baba Abanyekongo nta bishobora kugira ingaruka nziza Pastor twasoreza rwose twasoreza ahangaha birumvikana twasoreza ngushimira kuba wari uduhaye iki kiganiro cyiza kuri Primo Media Rwanda tunararikira abari badukurikiye kuguma gukurikira ibiganiro biri kuri urubuga ibiganiro kuri Primo Media Rwanda rero nakagaruka murakoze murabibona murabizi mu gacece uru ruhare rw'itangazamakuru mu iterambere ry'igihugu ntabwo akenshi tekuri ivuga ngo Kapiteni Ibrahim Traore ukuriye agatsiko ka gisirikare